Wabyumvise? Ndabyumva. Twahageze. Bimeze iki? Turahageze rero, mwana wanjye, niba ndi so. Vuga cyane, akuka kari kucyana. Niba wabyemeye ko ndi so, urabyumva? Yego. Nabaye so nyine kwanza. Hano. Ako vieux, mwe nabyibagiwe, ambara ishati, ambara ishati. Nta muntu n'umwe ugomba kumenya ko tuje n'amaguru. Gira vuba, gira vuba. Yaba nyambo batebeza dati. Mwese ko wowe umenyereye kwambara inshabure. Aga t-shirt nkigendera. Ati gato se. Gira vuba vuba ariko. Kari gato. None se hari ako waguze? Petit, nubwo tugiye gusaba, ntabwo wanjye inyuma n'urwo rugofero rumeze gutyo, petit. Ese ntabwo ari we waruzanye? None warukuyemo, rushyire mu mufuka. Ndarushyira mu mufuka ntayo. Okay, tugire vuba vuba, tugire vuba vuba. Nata, nata, kiragitwara. Ba Yesu. Gitwara nyine, none se turagisiga hano? Petit, gitware cyane, nkunyuzamo ibintu byiza cyanze kukuvamo, bamenye ko ntari so. Rwose ibyo ntabwo bya waba unyiciye ibintu rwose, waba unyiciye Umva ibintu. ibyo nkubwira rero. Yego. Niba ushaka ko ntabyo Nari reka tugisige hano. Tuziba n'ibindi bisiga, ubundi se urakeka ko tuva hariya nta kantu tuhavanye? Kandi biri mu kazi katujyanye, turaniba ariko. Umaze Gabanya kunkubita mwa, utatuma dutaha nkahita nkucinya neza neza. Nabaye so sha, ntabwo uri kumva ko nabaye so? Rimwe, kabiri, gatatu, tugenda tubyina. Yesu we! Reka ye! Yesu we! Reka twakire abashyitsi twari dutegereje mu mashyi menshi cyane. Ibyicaro byanyu birateguye. Reka ye! Huya huya. Ase papa, bano bantu ko bafite ibikweto biri ivumbi, uri kwa karibu kuri tapi zacu twikodesha. Oya, aba ni abakire. Bafite amafaranga gusa. Abantu bafite amafaranga baba bafite ivumbi, wagira ngo bavuye ibweramvura. Reka rwose turi abakire nk'uko muri kubivuga. Dore iyi ngiyi bayita kontaki, imodoka. Utari yiza yimenye. Bikira. Banza uyimwereke nawe ayibone. Okay, ntareba ibyicaro, bicara nawe. Papa, wagize ubwenge buzima bubara ibyo bifukati byawe ku meza. Bamenya gute ko uri umukire utabiriye? Yego, gusa nyine nawe wagabanya, ariko ntabwo wakabya gutyo. Wagabanya rwose, papa. Ese petit, nakubye? Ndi kubona wagira ngo uri guteranya cyangwa gukuramo. Hore. Yego. Mu gihe tukiri kwakira aba bashyitsi, tubabaza impamvu yatumye bakererwa, reka bayitugezeho. Nta embouteillage rwose dukereye. Reka ye! Nta embouteillage hano ari ahantu. Ese ni ibiki biri kunuka? Ahubwo impamvu mba nayumvishe, ariko boss mujye mugira. Umuhungu arahunahuna. Ewe, mungu azi guhunahuna Mu bantu cyane bari aha rwose. bose niwe wumvise ibyo. Nk'umuhungu namutinye cyane. Barakurura. Ni mubi. Akiga wagira ngo yaranakoperaga. Arakurura. Yarakoperaga. Cyane si Oya, bigaragara. n'indenganya nose ninjye njyenyine gusa uri kubona papa yatunze amazuru nk'ay'ingurube, atari kumva ibyo bintu biri kunuka. Yego. Ni ingurube nyine. Dore n'amasaha. Mu muco wacu hano mu rugo turangwa no gutebya abashyitsi, nta yindi mpamvu. Hari n'amasazi. Muri kisanga hano. Mwana muri kumwe nase. Reka ye! Sorry boss, muzehe, navugaga impanuro z'ababyeyi. Kwa mugani wamuganirije neza. Twaganiriye, story twaziteye. Yego. Ninde uguhamagaye? Yego, mu kanya ndaza kuza kukaguha. Reba munsi ndaje. Tugikomeza uyu mugenzo waduteranyije hano, duha ijambo musaza w'umukobwa mu gutanga akarabo, akanyana n'igisabo. Igisambo. Isambo. Yanyibiye umutima wanjye. Yesu we! Amaso y'inyana, Reka ye. amaso y'ingurube. Oya musaza w'umuntu we, tubabare rwose. Urabizi akabenzi ibintu gakora, urabizi, nta mpamvu yo kwijijisha. Iri jambo, reka twakire musaza w'umukobwa atugezeho ijambo. Amashyi menshi, amashyi menshi. Koze, ariko nta n'impamvu yo kubashimira. Imiterere yose mwabibonye, ibintu mwikoraga, amasazi yatumutse. Yesu we! Nuko reka mbanze mbibwire, njye nyine ndi musaza w'umukobwa muje gutwara mushiki wanjye. Namurinze amabandi menshi, mbarinda ingegera, murinda ba kanyamagi, murinda abantu bacuruza ibiraha. Ariko papa, ndagira ngo nawe unyemerere mushiki wanjye, ntabwo nayihiye karori. Nta karori itunga kontaki. Ufite kontaki ariko unutse inkweto se bimaze? Yesu we! Yajya zimufurira. Yose sister agiye kuza kuba umukozi wanyu. Kabo, wibwire nawe abashyitsi, aba ni abakire. Abakire, abakire. Reka ye! Ese papa, uzishimira kuba sister nawe amezi ataha azaba anutse inkweto nkabo? Ngewe rero nakifuje ko MC asubirana ijambo mu byubahiro bye, kuko tugiye mu kuburana no gutongana, uyu muryango ntawawutsinda mu bitutsi. Nababwiye yuko mu muryango wacu twebwe turatebya nabi tutsi, nabi tutsi rwose. Mwitwihanganire. Niyo mpamvu tugiye gutebya. Mwatebeje, twabibonye. Papa, nkugiye inama hakiri kare. Sister ejo bundi naza yararwaye ibimeme n'amaga byose, uzambwira ngo njye njya kumusura. Reka ye! Amashyi, amashyi, amashyi rwose. Avuze ijambo ryahindura ubuzima kuri mushiki we rwose. Yesu Nyakubahwa, mu byiciro byawe gubwa neza. Ako gatebe ni keza cyane. Katwakire na papa wabo, se wabo, batubwire turebe niba hari icyo yongeraho kuri musaza we. Nyakubahwa muzehe, mu byubahiro byanyu muhaguruke rwose, muhe amashyi rwose, muhaguruka mu mashyi, mu mashyi menshi. Ndangurura amajwi. Murakoze abantu bo kwa Bizera Natani, twemeye kuba mugeni wacu. Alaikum wa alaikum. Tubyemeye rwose, mwicare mugubwe neza, kuko rwose muri abakire. Reka ye! Ntabwo arabyemera, ashobora no kwihindura. Ikirenge wagira ngo ni capati. Papa, wabyumvishe? Turangwa no gutebya hano. Ese uba mu muryango wacu? Gusa ngiye kuwinjiramo. Ubwiye n'iki se ko turi umuguha umugeni? Nimutamo ndamwiba. Turangwa no gutebya muze. Yesu we! Nibyo koko turatebeje. Aho ubundi ziriya nkwano rwose, murebe ukuntu mugira, kuko umwana wanjye namwishyuriye amashuri, namwishyuriye za masters, ibirenze byose byose n'ibisagutse. Uzi uniform yashajishije? Ntabwo nziza. Yankonsomye byinshi. Wanyuze bike yibye nakamashuri yize. Narangirije mu wa kangahe? Igihe nakubwira ngo ureke kwiba amakaramu uze tujye kwiba inkoko. Twatebyaga papa, twatebyaga. Inkoko? Twatebyaga. Bazahora batebya, ariko umukobwa wacu nawe aba arimo arapfa bamwica. Umwana ajya kwiyogoshesha. Twatebyaga. Reka ye! Sha, twatebyaga, twebwe turangwa no gutebya, ariko gutebya si byiza, tujye kugarukira hafi. Ntacyo, ibyo nta kibazo, ahubwo tujye ku bigendanye n'inkwano. Satani ni ibiremwa by'Imana. Ndumva nta kintu byaba bitwaye iby'inkwano, kubera ko bavuze ngo ni abakire. Naho ubundi se inkwano ntacyo byaba bitwaye, niyo zaba ari inka nk'ishyo ryazo rwose n'amapeti byose. Tuzamwigisha. Bose za nkwavu barazitwaye. Za nkwavu twari tugiye gutera. Numbaze nanjye mbonye bazirengana ngo fu. Yesu we! Turakiriza icy'abashyitsi. Ntabwo wari umutobyo se? Basuwe n'abakire. Yesu we, none tubigenze gute? Reka mbibwire bosi angire inama uko tubikora. Niko simbizi. Umukobwa wacu ni mukobwa jana. Reka ye! Za nkwavu twari tugiye kuhagira abashyitsi bazibye. Uvuze ngo kirafa za mpamvu zose bapfuye kubagana yasumbira igihe yarashyize munsi y'iyo ntoki. Sha, wagira ni icyorezo kizitwaye, ni ukuri pe, nta n'akanyama, nta bwoya, ibyo mu nda byose byaburiwe irengero. Ubwire ba bakozi banjye bari Nyagatare bazane za nka, ni abakire, ni abakire, muteke inka tuba arizo turya. Kandi bigere vuba, dore ndacyavuga ijambo, bigere vuba. Nari nkibabwira ni utubazo nyine, nako nta tubazo tugira, ahubwo nyine hari ukuntu nyine bijya bigenda. Ese mwana, waracyavuga ijambo? Cyarivuga. Ahubwo se uratubonye? Byihorere ibindi. Tubyihore twatebyaga. Tugikomeje, inkwano niyo wahita uzimbwirira mu ruhame, nta banga ririmo. Ndabizi ko ari ibya mirenge, amashyo y'inka, byose. Rwose twishimiye ku bw'ako kantu, tubafitiye inkwano y'agatangaza. Ariko sha, mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi, ukaba uri hano i Kigali nkaba mbona umeze nkazo, wajye bakakogosha. Ushobora kuba ukeka ko ari urukwavu gusa hari ikindi kiruherekeje. Yewe, miliyoni rwose! Ayo mashyi rwose, ayo mashyi arayakwiriye. Ijambo rwose. Uzi ijambo rwose wa mugabo. N'urundi rwa kabiri. Frank we! Za nkwavu bazibye. Za nkwavu niba uzibuka zari zimeze gute? Rumwe n'umweru, urundi nyine rusa nk'ivu nyine. Ubu zibonye wazimenya? Kandi njye wavuye kuzigura. Fashe ndebere hariya koko. Nibeshye. Wagira nibeshye, ndebere. Bose usika arizo ugize ngo reba uno rukwavu naruguze 4,500. Kandi ubona dusa. Oya, ahubwo twabafashe. Kandi nanjye. Kubafashe, naruguze 4,500. Waruguze. Waruguze gute kandi ubona ari izacu? Oya, mwabajura. Teka ye. Mwihangane, ndabyibutse, izi nkwavu zari Zari zabacitse. zabacitse, tuzifate. Ubwo turazibafatiye. Baziri Uzaba kunyura. tuzikuye yewe ko hari akaga. Kandi mwari mwicara. Mwatsinze rwose, rwari rwabacitse. Hagati aho, MC, vuga ngo turi inyangamugayo kuba tugaruye ibyacu. Gire vuba. Teka ye. Muri inyangamugayo. Nyangamugayo kubaha ko mwari mwazibye, bakongera bakazibafatana se. Keza. Gasa nkawe. Twatebyaga. Frank, komeza ujye kudukaranga rero. Muzikarange neza ndabona wa munyu. Hagati aho ngaho dukomeze muri gahunda zacu, ariko hari ikintu nababwiye. Igiki? Kubera ukuntu umukobwa wanjye yize cyane, amenye n'abantu barenze, nazanye ikintu bita umuscientifique. Yarize, ashobora kuza akagukoraho, agahita abona ubuzima bwawe bwose kuva uri uruhinja kugeza ushaje. Kumva? Kugira ngo kingire abantu babanje kureba ubuzima bwabo, kuko umukobwa wanjye ndamukunda rwose, kandi papa azamushyingira abantu yizeye. Ibyo bintu barabyigisha, mwana we. Niba batanabyigisha se, uyobewe akazi kawe ka buri munsi kari ubujura? Twatebyaga. Ah, MC, bwira wa muscientifique aze akore akazi kamuza. Mu gihe ari kuza, twiha amashyi ku bw'ijambo kandi nk'umusaza mwiza. Nawe ni ukuvuga ngo ukuntu byatangiye, yari umwana nk'abandi, aza kwigira umuntu urenze. Okay, nkuko babibabwiye, njye nitwa MDI, nshinzwe n'izi bintu by'ubuvumbuzi, akaba ari ibintu ko ari amasazi. Byagenze bite? Kandi urongeye. Impamvu turaza kuyimenya nayo. Okay, njyewe rero ngukoraho ugize hariya kuri flat yanjye, nkabasha kumenya, tukareba twese hamwe ubuzima bwawe bwose wanyuzemo. Okay. Njye ndumva ku kantu ariko atari keza. Teka ye. Niyo mpamvu hano hari amasazi. Gusa ubuvumbuzi babukorera ku bantu. Okay, turabimenye. Bashatse inyamaswa. Bose duhere kuri uyu. Mwahereye kuri papa se, mukareba ubuzima bwe bwa buri munsi, mukareba ibigwi bye byose. Yesu we. Bamenya nawe barakuvumbura. Aho kubanza, mwana. Hera ku mukwe wanjye nkunda cyane. Mwamweho ibyo bitoki. Yesu we. Tujye gukaraba. Bose tugenze gute? Ehe, mbega abana! Ni wowe ufata umwanzuro. Aro, ni kuri polisi. Yesu we. Ya mabandi yose mwari mwarabuze, bya byebe bameze nk'abikorera ibishingwe, bose turabafite, muze mubatware. Yazize ko mushiki wanjye nta hantu muri mu mujyana. Teka ye. Twatebyaga. Muzajye gutebereza ahandi sha, ntabwo ba mushiki wanjye. Yesu we. Bose byari bihiye. Bizane. Bisubize wanjijiwe. Teka ye. Ariko se ntabwo baragenda? Kwa jina la Yesu undebere. Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga.